Noneho bise The Ben Tiger B, ikinyamaswa cyo mu ishyamba, n'uwo yagaragaye akurura isokoro cyenda kuyitanyura, kibakwire bose. Yaje avuga amagambo y'akaminuramuhini. Burya kuva ngo na kera na kare bahoze bari mu rukundo mu Burundi na he hose, ngo baragendanaga, nyuma baza guhurira i Musanze, nibwo agahuru kahuye n'umunyutsi, ibintu bibi bindi bindi ku mbuga nkoranyambaga, haragenda harashya ko umuhanzi The Ben Tiger B ibintu yakoze ntabwo abantu bamwe na bamwe babivuzeho rumwe, ndetse n'umugore we Pamela byaje kugaragara ari mu marira. Yego ye. Nyuma y'ibyo byose, The Ben ngo yaje kugenda aca muri inbox umwe kuri umwe, umwe kuri umwe, amubwira ati: "Nyamuneka iyo video wapostinze yisibe." Motherfucker. Hanyuma bamaze gusiba iyo video, nibwo wa mukobwa ngo kibakwire, burya ngo kuva na kera hose ngo yahoze atambaza, ngo no mu ishuri aho yigaga yaratambaza. Yaje kuza akora ikiganiro agira ati ngo burya ntabwo ari isokore ki yazamuraga, ngo yazamuraga ibintu twizirika mu nda abarozi baduhereza. Waravuze ngo mu bihe by'imperuka ngo uzasuka umwuka wawe ku bantu bawe, suka umwuka wera. Ubuzima, urumva? Oya, turayishakisha turayibona. Aha, urumva, twagiye tugiye kwifotoza, mu gihe duhagazeho tugiye kwifotoza, umugezeho. Mugezeho, ndagenda mbwa "Hi", aransubiza "Hi". Mu gihe rero ndi kwitegura ko twifotoza, ankozeho ahita yumva ikintu kibyimbye. Yumvise imbunda bene aha. Yumva ikintu kibyimbye, urumva? Ehe. Ahita akanga ati: "Utambwira ko wambaye bya bintu by'abapfumu." Nyine nari nambaye ishanga. Donc sinzi abantu, ariko ndakeka abantu mwese Udushanga muzi ni twa ishanga. tuntu ngira ngo ni Utuntu abakobwa amasaro, twambara tumeze nk'amasaro mu nda. ukuntu. Utuntu tw'amasaro tujya twambara mu nda. Nari niyambariye ishanga, akozeho yumva ikintu kibyimbye, ahita ambwira: "Utambwira ko wambaye cya kintu cy'abapfumu." Noneho abantu bari kuvuga rero ngo nahise ngo mureba nabi, ngo ibiki n'ibiki, ngo ntabwo tuziranye, nese ngo bayeretseho gato babanza badufotore, urumva? Donc wavuganye nawe nk'umuntu musanzwe muziranye. Kuko ndi umufana kandi turaziranye, ajya agera igihe akaza agahura n'iki n'abafana be. Nuko nkoro byagenze, mpita mubwira ati: "Baretse gato rero babanza badufotore." Baradufotora n'akavideo karafatwa, ari kumbaza ati: "Si iki kintu ni igiki cya kintu?" Akurura. Nyine donc urumva yankozeho yumva ikintu kibyimbye. Ndavuga ati: "Se iki kintu ni igiki? Tambwira ko wambaye cya kintu cy'abapfumu." Buryo ni igiki bambara? Hano tumenyeramo n'amakuru, hari ikintu umuntu ashobora kwambara se Akenshi nawe murabizi, bajya bavuga ko ibintu by'amasaro n'ibiki ari ibintu ari by'abapfumu. iby'abapfumu. Rero nawe urumva niyo rangaje yabimbajije. Ambwira ati: "Utambwira ko wambaye cya kintu cy'abapfumu." Abantu bavuga ko namurebye nabi, ntabwo nigeze mureba, nari ndi kuvuga ati: "Bayeretse gato abanza badufotore." Turareka baradufotora. Ni ukuvuga ngo ntawahise umusobanurira impamvu. Ntabwo, no, nimba mwarabonye video neza, ngiye kugenda nahise mubwira ngo ni ishanga nambaye, tumwe ngo nta kibazo, genda, ndagenda. Ni icyo gihe mperukana nande? Na Ben. Ukiri aho ngaho rero.